Muraho neza, nitwa Didier Rutaremara. Ese waba ukeneye kumenya amateka y'u Rwanda? Inganji Rwanda ije kudutekereza ibyo mu Rwanda bya kera kugira ngo turusheho kumenya icyo turi cyo. Ese waba ukeneye kumenya amateka y'u Rwanda? Ukwiye kuyamenya kugira ngo nitujya kwenda ibya kizungu tubyende tuzi ishingiro ryabyo, tuzi ishingiro ryacu, tuzi ibyo tugiye guhahiraho. Ndabashishikariza gukurikira Inganji Rwanda. Ushobora gukurikira Inganji Rwanda kuri YouTube channel, podcast kuri Spotify. Ndabashishikariza gukurikira amateka y'u Rwanda ndetse no kuyamenya. Nzabagezaho ibiganiro bitandukanye, nzabagezaho abatumirwa benshi cyane batwigishe amateka y'u Rwanda. Njyewe nawe dukeneye kumenya amateka y'u Rwanda kugira ngo tumenye amasekuruza y'u Rwanda, tumenye ibyo abakurambere badusigiye. Birakenewe. U Rwanda uyu munsi ntabwo ruri kwagurwa n'intambara, kurwana, ahubwo dukeneye kumenya imico yacu baturemeye, dukeneye kumenya igihugu cyacu baturemeye. Murakoze cyane, mukurikire Inganji Rwanda kuri YouTube ndetse no kuri Spotify. Ndabakunda cyane.